kwiyahura burya bwa mbere nari mfite ubwoba bwuzuye aha hose umutima udiha numva ntaye ijambo Yesu jye warose ntaha nyuye iyo nkuru ngwino tetero tetero ryanjye ubaye uwanjye nanjye mbaye uwawe ngwino tetero tetero ryanjye ngaho teta mazutete twongeye guhura wampobeye utizigamye unsanganye igihumbi nkumva ntanyeganyega urukundo ruransaritse nanze kubikubwira nuhubuye amaso uzenga amarira ngwino tetero tetero ryanjye ubaye uwanjye nanjye mbaye uwawe ngwino tetero tetero ryanjye ngaho teta mazutete n'imbere y'imbaga nahabikubwira ndagukunda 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 ntacyo nakunganya hanya kubyara nawe nakunganya nshuti yanjye ndagukunda ngwino tetero tetero ryanjye ubaye uwanjye nanjye mbaye uwawe ngwino tetero tetero ryanjye tetero ryaho ngaho teta mazutete ngwino tetero tetero ryanjye ubaye uwanjye nanjye mbaye uwawe ngwino tetero ryanjye tetero ryaho ngaho teta mazutete ayo mazutete da da da.
ntagara. Umwari umwari mwene umutaga nanjye twonse twese ibihe bihuye tukanabyirukana nk'ababanyi tukava ibwambure tumenyera bimwe by'impuzabahanyi inkanda ndetse amasunzu ku mitwe yombi duhora twicaye dutimaje tuboha twiza tumwe ducyurwa mu birongoranwa dutashye amajuru yacu duharanguye mu dutimba ngo ingori zera nizidukwira tuzizihira abatware cyono nkuratira uwahize bose. Nyampinga ugira amarere dore uricaye uratimaje ngo uratuje ngo uzatura maze ucurure n'ibirimba ngo unacuruze. Nyirabera ni nyiraneza yambyaye azi iby'urushako, nyiraheka ni nyoko rwose urushako arugeza ahaga, nawe wabona yari nkawe akerensa iby'urugo nkawe, yarakwirereye yarakuzi yambwiye ibyiruka ryawe iby'abakwe n'abakazana. Yewe vuga se ngaho ngo uhige ureba ko mfite nanjye ubaruta bose, usa n'impenzi mu buryo bwinshi, icyo gira bwango ngo uce kubeshya. Nibyo nkubwira cururu nyumve, erega imbamutima si nziza dore ziranze ko ngira ibanga, none reka ngutange nkubarira kari murore wumve amatwi asibe kuzibumbwire. Cyo gira bwango ngo uteze yombi, nyuma y'isaha mfite kugenda nkajya kwiyonkereza abana ndetse ubwire bukubye kandi nkajya kwita ku by'umutware uwo nkubwira ko ahiga iwawe. Ngabikeye ni rudasumbwa niwe nganje yangize intaho, ni umutunzi ugeretse inyambo na mirenge wagize ntenyo ntiyamugereka inkumburwa. Ni intwari y'ibigwi byinshi nyiricondo ricura abanzi, rutagabira no mu igugu rwigobotoranyaga indundu, uwo mpora mpunda impundu. Iwacu ntihaba induru, uhatashye ugashira impumpu, ntiharanga urunturuntu kuko yanyanduje ubumuntu. Umutima nama wurusha abandi, amahana yazira cyane, amasindwe n'inkurunuka, nyiri neza ni nka mibambwe dore yanjye ikinegu cyane, ntakunda umugayo kandi ubwo yuje ubugabo rwose. Vuga iki kandi se ndeke niki? Ese mu bwema mugere nande, mbese mu byiza mugayeho iki? Ni igikwerere cyankwiye uw'i Rwanda bajya barota, imahanga bakaririmba, nimboneranye umubiri wose, nyiri nkesha nyir'uburanga, njya nakeka ko afite isano na Mazimaka wahoze wimye. Ni sera bakunda amaraba, iyo zitashye avuga amahamba, yewe mu ndama no mu myama ahora yibuka iby'urushaya. Reka nkwibutse uko aririmba, higama nkwereka imbyino akunda, hato udakeka ko ari nk'abubu bateze amaso imihana ibanga. Ibyo mu mabanga mugere nande, nyirimo iryoshye iruti y'abami, turi mu isayo urukundo rurambe, anyerera yoga yuburuka twogoga, n'ukuri kose nk'aho tuvutse umurimo ukunzwe agira ububyutse, ntajya mfobereza uko nteye kuko natojwe iby'abanyarwandakazi. Inzozi zacu zijya guhura, imbuto yanteye mwigeze mu nda, maze igitondo kibigihire akabibwira abagabo beza, akabaratira iby'urushako, avuga iby'uwo mufasha ukwiye, maze ngakundwa akazwa n'iwabo. Nyirabera ngaho nawe ikibimuberwa. Nyampinga cyo reka ngende, dore nemeye ko natsinzwe, amahanga nareka hoshwe kuko mbonye abaruta bose. Warashatswe jya uhora ushima, cyo jya ugenda widegembya, wadutanze igitego rwose, njye ndarenzwe impande zose. Najyaga nishyiraho ntabizi, nkajya mpimba wowe utaraza, gusa ibyo umbwiye bitumye numva nasubira ibukobwa, ariko ntibigishobotse. Nishinze iby'ishitamba, igisharagati ubwo ndagitaha, shidurwa nuko abandi babanyweraga bose, nanjye mpfa kuraruza. Ndagenda ngubwo ndashatswe, iby'urushako bimenya nyirabyo, narahubutse rwose. Mbibona kandi kenshi iwacu, dore abari bashiduwe n'ubukwe, reka inkwano ntibakireba, turashaka ngo badushagare, ntitubanza kureba kure. Umusibe ejo ni gatanya. Umwari we waritonze ukama iyo shashi, urukundo rwe rurahenze ndetse nawe ubwo rurarenze. Ngaho mamperekeza ntahe njye kurata iyo mfura yawe. Ugira ngo se nibyo gusa nkubwiye? Hari n'ibindi ntarondoye, gusa ndetwara igiseke uhawe kirimo impamba n'impanuro, uzabibwira abandi bari beza b'iyi wanyu, bazitonde bataziroha, dore bireze no mu buhinza, maze ubibwira abiyo washatse
unabatoza umuco w'ubuntu bajye bahana abageni n'inka babikomoye mu rugo rwacu kwa Nyampinga na Rudasumbwa ubaruta bose. Aho intaganzwa yicaye ntihava. Ni umugani rero waciriwe Gashegu nyuma yo kwituma mu bihu kubera ubwoba. Uyu mugani abanyarwanda bawuca iyo bashaka kurwana ku muntu cyangwa se bashaka yuko batamuseka, nibwo bagira bati aho intaganzwa yicaye ntihava. Umugani wakomotse kuri Gashegu wo mu Kabagari, aho rero ni muri Ruhango, umugaragu wa Marara ubwo yaburanaga kwa Gahindiro ahagana mu mwaka w'1700. Intaganzwa rero ngo zari umutwe w'ingabo z'Ibunana, aho nyine hitwaga Ibunana, ngo zagengwaga na Marara ya Munana wa Gihana cya Cyilima Rujugira. Umutware wazo rero uheruka ni Bwanakweli bwa Nturo ya Nyirimigabo ya Marara. Nuko rero ku ngoma yo Gahindiro, Marara ahigana Rugaju rwa Mutimbo, bahigira kuzatera umuhima witwaga Murari. Rugaju rero ngo yari umutoni w'akadasohoka kuri Gahindiro, agatwara Uruyange n'Abashakamba, naho Marara akaba umuvandimwe wa Gahindiro. Bukeye Gahindiro atanga cyangwa se agaba umugaba Uruyange, Abashakamba n'Intaganzwa batera kwa Murari. Bageze mu nzira, Marara asezerana na Rugaju ko batera ku mugaragaro bakamenya ingabo zirusha izindi. Rero ngo bamaze kugenda, yewe bamaze gutandukana, Marara n'ingabo ze nyine bajya inama bati dore dufite ingabo nkeya, none rero reba Rugaju afite imitwe ibiri ikomeye y'ingabo ari y'Uruyange ndetse n'Abashakamba. Aho kugenda rero tubangikanye ku mugaragaro, dukwiye kutarara iri joro, ahubwo tugatera muri iri joro, tugatera Murari tukamutsinda tukamwica. Inama rero barayinoza, bagenda mu gicuku cya mbere basakiza kwa Murari. Urugo rurashya, Murari arapfa. Murari arapfa rero yicwa na Gashegu ka Mugema. Yari umunyiginya, umunyenzoga rero, we yari n'umugaragu nyine kwa Marara. Bukeye Rugaju n'ingabo zibyuka zigiye gutabara, zihura n'abavuzi b'amacumu baje kubwira Marara ko Murari yapfuye, bakaba bashoreye iminyago. Rugaju abibonye rero biramurakaza cyane, ndetse biba inkomoko y'urwangano rwe na Marara. Marara rero ajyana iminyago ibwami. Rugaju we ngo yanga kujya ibwami, ngo yararakariye Marara cyane kubera bwa butoni bwe nyine bwo kwa Gahindiro. Rero ngo yashakaga ko Gahindiro yaza akamuhendahenda akamwinginga. Hashize iminsi rero Rugaju nyine atagera ibwami, bitera Gahindiro ubwoba. Amusanga ku kiraro amubaza igituma atakigera ibwami. Undi ati sinabona aho nca Gashegu. Gashegu wahize ko azanyica, ubwo ngo yaramaze kwica Murari, wazangerekaho hanyuma ashira agahinda. Gahindiro agarukana uburakari bwinshi, ajya ibwami abaza Marara ati niko Marara, ngo umugaragu wawe Gashegu arashaka kunyicira umugaragu Rugaju. Marara ati nzi ko Rugaju yakuroze. Ati Gashegu yabasha ate kwica Rugaju? Niba Rugaju ashaka kumwica, naza mutware amwice, kuko icyo cyo akubwiye cyose ukemera, ariko rwose ntibishoboka. Niba ashaka kumwica azamwice. Gahindiro ati ese yicwa niki? Marara ati yicwa nuko Rugaju nyine yamurakariye akamuririra. Gahindiro ati ntabwo azapfa atabonye umushinja ngo aburane atsindwe hanyuma abone kwicwa. Bamaze kubivugana rero Rugaju abaraje. Gahindiro akimubona aramubwira ati nkuba y'imiheto, nagira ngo dutumire Gashegu umuhe umushinja uko ashaka kukwica. Gashegu aratumirwa, ubwo rero azi ibwami. Rugaju azana umushinja, barapfukama baraburana. Gashegu rero ngo agira ubwoba, arya mu bihu yambaye. Intaganzwa rero zangabo nyine za Marara zirabibona, bose bicara iruhande rwe bamuta hagati ngo indi mitwe y'ingabo nyine itaza kubibona ikamuseka. Gashegu aragumya araburana rero kugeza igihe atsindiye. Gahindiro abwira Gashegu ati haguruka waratsinze. Gashegu aramusubiza ati aho intaganzwa yicaye ntihava. Intaganzwa zose rero ziboneraho zivuga ziti aho intaganzwa itsindiye ntihava.
ubwo rero bangaga ko babona ko yagize ubwoba akaharnya. Nuko rubanda rundi barikubura hasigara intaganzwa. Intaganzwa rero zirasigara zitangira guseka Gashegu ziti waneye mu bihu kavuna umuheto. Iryo jambo rero niryo ryanabaye karande, ugize ubwoba wese akavuga ngo yaneye mu bihu. Naryo rero ryaturutse kuri Gashegu ubwo yaneye mu bihu imbere ya Gahindiro kubera ubwoba bw'uko yabonaga agiye gupfa. Kuva ubwo rero ayo magambo yombi yaturutse kuri Gashegu ahinduka insigamugani. Umwe bakawucira kubona ko umuntu nyine yagize ubwoba ari mu makuba bati yaneye mu bihu. Undi bakawucira gushaka gutera umuntu akanyabugabo bamugira bati aho intaganzwa yicaye ntihava. Ubwo rero babibonaga kuri mu makuba cyangwa se bakabona ko badashaka kuguta uri wenyine, hanyuma bakagira bati aho intaganzwa yicaye ntihava. Abagabo bandi rero babivugaga kubera yuko Gashegu bari bahuriye mu mutwe umwe w'ingabo zo kwa Marara. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu uyu munsi twavuganye ku mugani ugira uti aho intaganzwa yicaye ntihava. Kenshi rero abanyarwanda bakunda kubikoresha bakabivuga mu misango y'ubukwe cyangwa se bakabyita ikinyarwanda cy'imotore, ariko mu by'ukuri imvano cyangwa se inkomoko y'umugani naha waturutse kuri Gashegu. Gashegu rero wabaga mu ngabo zitwaga intaganzwa, zikaba izo mu mutwe w'ingabo wo kwa Marara. Marara akaba mwene se wa Gahindiro, Gahindiro akaba mwene se Ntabyo, akaba kandi umwami w'u Rwanda. Naha ducumbikiye umugani wacu uyu munsi rero, ibirari by'insigamigani byo nakagaruka, kandi tugusaba gukanda kuri subscribe aho hasi kugira ngo wiyandikishe umenye imigani yacu. Igihe cyose twashyizeho umugani uwumenyera igihe. Niba rero ukeneye kumenya umugani runaka twazagusomera se twazagushakira, turagusaba kwandika muri comment aho hasi ukadusaba umugani, tukawushaka tukawugusomera tukakubwira aho waturutse. Imigani yacu rero tuyikura mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe ahasaga mu mwaka w'1980. Mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha. Abiriwiyo bari nyakura, abimuhira bari hanagura, icyuya mu gahanga dore umunsi uragiye, icyuya mu gahanga umunsi urashize. Ukwezi kuracanye, inyenyeri nazo ziraje, ikamba ryazo rirazisaga, rirasabagira kw'ijuru ry'iwanyu, mu kirere cy'iwacu niko kabyino. Ngaho se jya mu nzu dore imbeho ni yose, genda ufata agapira ukinge mu gatuza. Ibitotsi ni byinshi, urugendo narwo ni rwose, uyu munsi sinkikubonye, fata iyo nzira nk'imwe yo mu nzozi, duhurire iyo mu mpinga y'imisozi, iwabo wabatashye aho dukura abana, impeta y'umubano mw'ibanga rya giha. Kubera imisozi yawe ibiyaga byawe
erega burya iki gihugu nico abarundi twese nare rushatsi aragitaziriye